Bakiri bato. Kuki utabubahaye ngo nibikunanira ubashyire mu bayobozi babafunge? Nta kuntu ntagize, nta kuntu ntagize, nabahaye uburere. Ugira indimi nyinshi wowe, ugira indimi nyinshi. Uraza kubarega ibyo uvuze nidusanga ari byo ubabeshyera. Ahubwo uyu Bijyewe. musaza Ahubwo ugira amanyanga. Yewe, ugira amanyanga, ugira amanyanga. Ugira Wapi? amanyanga. Wapi? Umudugudu ni amanyanga. Ugira Utangiye kuzana amanyanga mu mudugudu. Ni mu ntebe. Hano wari ufite umutuzo. Sasa se nakagira amanyanga? Mwebwe iyo mubona abana b'abasore bataha ijoro ubu banyoye, ubwo ngubwo ngo ni amanyanga yanjye nabwo? Ariko urababeshya ngo bacuruza urumogi kandi Bararucuruza, bararucuruza. Ntarwo wibeshya. Nabonye udupfunyika dutandatu mu nzu muri ya Ahubwo varisi. niwe uzafunga. Muri ya varisi. Nabonye ibyanyu Udupfunyika bitarajyaga dutandatu, nimba ngiye mu dutandatu. rugo. Naze yicaye abibwire neza aho. Abe ngiye. Naze yicaye. Urabeho, ugire urugendo rwiza. Uganda n'itambara. Umuntu wa mbere ni mudugudu, umuntu wa kabiri ni Mahoro Afande. Aya njya uwo nguwo si ushaka ko bamwica. Mahoro Afande agomba gupfa bose, niwe ugomba kumpereza misiyo ya Mahoro Afande, nzamurangiza. Mubaze munyumve, uriya agiye kumutereta muri iyi minsi. Turakwicana nawe, turakwicana nawe. Nawe uri maneko. Yego boss, nabonye ko hano n'abapolisi. Niwe wandaburije, boss. Niwe udufungisha. Niwe uturaburiza kabisa. Cyangwa amakuru yose niwe wayatanze. Ikintu kirwana n'abapolisi Amakuru n'ibi yose niwe bikoni. wayatanze. N'ibi bikoni. Nicyo kitureka. Ubundi Wowe nzaguhekenya. Ese man, mwajya Wasanga ariho byinshi dufite muri byinshi. Kandi kitwa Nyine boss, umva nyine boss. Boss, iyi niyo snitch. Umva ukuntu bimeze, sibyo? Nimba ajya umupolisi yaranyikundiye. Yishwe n'ibiki? Ngaho ndebera ubwo Urumogi yanyweye. Ndebera ubwo buranga bakunze, ndebera ubwo buranga bakunze. Nimba yarakunze umuteja abizire. Twabwiye abakobwa Asha, n'abafyari. urumogi rwamwishe boss, ibyo avuga byose ni ubucucu. Uriya mukobwa. Akundana na Fani. Uriya mukobwa. N'inkoni bamukubise. Urimo gukundana n'umugambanyi, nimaka nawe tuba umugambanyi. Wapi boss, ni N'inkoni ukugira bamukubise. Oya, njye ni ukugira ngo njye mukuramo amakuru, njye naramwikundisha, ubwo njye ntabwo dutereta. Ako kantu nako ni kaza boss, nimba Bogari. Nibyo. Bogari ya gang ahubwo se. Mukamwanya. Nimba dushakira amakuru. Ipeti urarisubirana. Ewana. Birumvikana. Ntabisubirane Nanjye kabisa. ndamwemeye. Umva ako kantu. Amashyi kugira ngo uyakome, ndikugiye gukoma ayo mashyi. Ubu nabonye abapolisi babikora. Ni noneho ibintu by'abapolisi kubizana hano muri gang kandi. Urumva nabyo byamaze kumucanga. Muri make imico y'abapolisi yakugiyemo. Byaramucanze. Boss, twibwirira amamisiyo rota dutahe. Ngiye kukwereka dosiye nanditse ukuntu imeze, ukuntu uri umunyamanyanga. Ni nabwo munini bankubise bakanyuka. Kuko bakakandagira abizi. Imbavu bakamenagura. Ariko ntabwo bivuze ko iyo umwana anyweye Bakangwika imigeri. kunywa Bakamata bafite imigeri. imyaka yemerewe kuba banywa, ariko ntabwo nanone bemerewe kunywa ngo barenze urugero. Bakambura umutekano iwanyu. Ntabwo uvuga ko ubuze umutekano iwawe, hari igihe mba numva batuje rero. Bagatera Ejo bundi warambwiye ngo umugore wawe yigize indaya. Bagatera imibyari. Nabyo wabona ubeshya, umunsi twagezemo tukayibura se. Bakahurura ngo n'ikiyaga cy'amafi. Nitugeramo imibyare tukayibura mu nzu, icyo kiyaga kikabura. Barangiza bagakirira Uriya nzu n'imbwa yajyamo ikiyaga? N'imbwa mu nzu iwanjye, mu nzu niyubakiye. Ubwo Bakayinduramo uburenganzira ubwo nawe bakugizeyo nyine none. Umva misiyo ya mbere agiye kunzanira mudugudu. Mudugudu. N'umusozi iyo misiyo ngo nzabaheze iya kabiri. Turumvikana. Irongora ryanjye narikubwiye. Yarankubise. Mukeneye mu minsi itarenze ingahe? 5. Wamumuzanye. Turamutegera rwose, ngabwe uwo mudugudu turamutegeraga nawe. Yarankase umutwe. Umva ikizima. Ugomba kumuzana ari ubuzima cyangwa ari umupfu. Turumvikana. Yego boss. Niyo ikatsa muri kumuzana, basi muzanire umutwe we. Nimba mu gisige turumvikana. Awukataho. Yego. Mu minsi itarenze ingahe? Iminsi 5 gusa. Njye ndi update muri gahunda muri mu mutwe. Kizima nkawe wari uyoboye gang. Mwarimo imbunda. Turumvikana. Aza guhereza bagenzi bawe. Ndetse gufungura, reka gufungure. Rwose dusozemo igisasu. Cyangwa wibuke ntabwo unyizeye. Nshaka kukwica nakwicira hano, ntabwo nagira. Turumvikana? Bateye Abu Dhabi na nuze n'amasa. Shyira mu mugongo, shyira mu mugongo. Misiyo sizo ngeze Basanga aho. bya kindi bateye zamburi. Misiyo sizo rata bose ngenda zumva neza. Turumvikana? Bateza misima ntibazaga gutya abantu bose aragiye ukuntu muzana gutya ukuntu ugasanga Mishimana wati. bagasanga baguha amafaranga menshi. Dusezerera hari umuntu nari nararitse uri buze gufata urumogi, tutaza kubura umukiriya dutahe. Singiyi dosiye yawe. Iyihe se kandi? Ntabwo yari dosiye, ntabwo ejo bundi nanditse igipapuro. Gifata ukirebe nyine, ureke kwivugisha Ahubwo se, amagambo kuko uri kuntera ndacyareba n'umujinya. Ndacyareba se, amaso yanjye se ko yahumyera? Dore ejo bundi waraje urambwira nti abana barakunaniye, nkanywa urumogi. Ibya byanditse he? Turandika, dore ngibi hano Byanditse he? hejuru, dore gutunyura si nkuyu none. Undebere na bihehe. Bihehe se, bihehe si nkuyu. Si nguyu hano. Cyabihehe icyo ngicyo, ariko ni Bihehe. ukuvuga ngo Nawe shehu. cyabihehe ngindo yakibyaye yivamo burundu, nkamenya yuko ko Ahubwo nari uzafungwa kuko ufite amagambo mabi atari meza. Cyabihehe icyo ngicyo nicyo kibi. Umwana naramureze, njyewe nabonaga ari umwana muzima, umwana atangira kunywa ibiyobwa, atangira kunywa ibiyobyabwenge. Mwana wanjye, Urahurudutse yurururunga, abana bakunaniye, abana bakunaniye. Abana bananiye, abana bananiye. Intoki nidushyika mu nzu tukazibura uzavuga gute? Ntibazirandura. Nk'uko urumogi ngenda mbona ugira amanyanga. Ni Cyangwa ni wowe amanyanga njye, ni ubicuruza? amanyanga njye. Ni wowe urucuruza? Ni amanyanga njye n'imbere y'Imana. Ese Muze, koko, byaba ari akanya abacuruzi nguranze b'urumogi. koko, umusaza wisaziye ufite imyaka 80, njyewe ngo naba umunyamanyanga Nibo koko? bari abo Ni basaza akarengane. rero, Ni nibo akarengane, ni akarengane. Abana bawe ari ibihehe. Koko. Ndamwumva ari ibihehe, ndamuzi, ari na budunyuri ndamuzi, gusinda aho ndabizi, yewe no kwiba ndabizi ko biba. Urapfununuza se, upfununuza ibiki? Nijyo nawe nateguye inama. None se nitutakwishyura se uzatwica rwa rumogi tujya kurucuruza? Tuza batakurasa. None se turi Watuje guhomba. batakurasa. Batwumvikane. Yego. Ngomba kuva hano mbere mutagenda mbere mugahita muntanga. Rwose tugenda 8 ijambo atubwiye rwose akongereje agomba. Umuntu se karinda bosi ari ubwo akurinda wagegera we arakubwira iki kiba kiri kuvuga ubusa gusa wagegera we. Yewe tazidi ji. Yego. Iyo nkoni ndayiguhaye. Rero nanone. Barayimaye rero sasa. Ni agahinda, ni agahinda k'abana. Kuyobora ntabwo bivuze ko ari ukubona ko umuntu azajya yikorera imitwaro y'umudogodo, imitwaro uje wese amwituraho. Sahe se ni ukubera iki mutababaza kwiga? Ni ukubera iki? Ni akabibabajije se cyangwa ni akabibabajije? Byabananiye bakananira, nabaha amafaranga yo kujya kwiga, ahubwo kwiga ntibajyeyo. Ngaho i Kigali, Kimihurura, Kimironko, Remera, za hehe? Nyine nabibabaza cyangwa nabibaza we? Wese yuko ubwo bwese nyine ubuyobozi bwereyeho iki? Si muri Ko nabikubajije wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo Birabananira, birabananira, birabananira. Bakunanira gute se? Bakunaniye gute? Byarananiye kabisa, byarananiye. Reka icyo nabanza mubwire, ndumiwe. Oya. Sasa yaje by boss wanyu. Ibi ni ibiki noneho? Ibi ni ibiki noneho? Wumva nyine. Amasaje ugiye kutwicira. Ubu n'igihe bafite ibyo mwigeze. Bya bindi yahoze dukorera n'ubundi. Simwangambaniye abanyamagambo. Mwenda kuri tu. Simwangambaniye. Kandi ngira ukuntu nahoze mvuga ukuntu ari umunyabwenge, ukavuga ngo nta bwenge agira, ngo ibyo akora ngo nta bwenge ashiramo, ukamushyira hasi, ukamukubita, ukamwunamisha, ukamukubita iki. Bose wari wose. Bose. Wajyaga Reka nkubwire kwica. akantu kamwe. Genda rindi kukurengera. Naguhuragura. Yahoze ambwira ngo Mbajije. Mbajije. Siwambwiye. Umva tuzongo. Siwabwiye boss yuko Baragukubita. umurusha amafaranga. Ngamurusha amafaranga. Reka ni wowe wabitangiye. Umva. Ni wowe wabitangije. Umva se, umva bakubwire. Boss, umva bakubwire hano. Ngarusha boss Gabanya amagambo, gabanya amagambo. Ngamurusha amafaranga. Navugaga yuko ngo banyishe, bamara kunyica. Ruriya rumogi papa niyo akarucukura, uzaba urebye bose azakora rwatsi tugataha, ni akazi kawe. Ariko maze ubwana nanjye Ariko akanyuma. biri muri karitsiye mwateye. Amagambo. Papa ntuzi ko yabyukiye kuri polisi. Umva ukuntu ihumura. Nakwica nanjye, ubu nakwica, ubu nanjye nakwica. Nabyumva. Ubu rero ruhite kuri rwe. Nashaka yuko ngo pe ngo musigane bwe muyoboye. Ii, afite amafaranga menshi. Yereka ni wawe Menshi menshi. Ariko Ariko mwumve. Wabaye. Umukuru. Akira ngo umukuru. Ibi ni ibiki? ni umupuri. Ni umupuri. Izi nzoka ziri kujya. Ese washaka ngo Wabaye urumogi. umva ko biteye. Kuba mwashaka kunyicisha, Mbese turazikora gute? umva se nyine. Gahunda ya misi. Umva se nyine. Aho twashakaga kwicira umuntu. Ariko mwabanje kungambanira nanjye ubwanjye. Nanjye ntabwo nzajya kubakunda. Wamugambaniye. Sibyo? Ariko kubera mwasabira imbabazi, nanjye ntabwo ndibuze kumwica. Ngaho rero tujye umugambi, turamutegera hehe? Reka nkubwire hano turi bumutegere. Mudugudu, ariko uriya mupolisi umukure mu kayongo kanyu. Uriya mupolisi rero. Umukure mu kayongo. Nanjye umupolisi sinshaka kwapfa. Uzampa. Ariko uriya mupolisi ntajya muri icyo dupfa ni kimwe. Muri karitiye ntago ajya yambara ibintu birebire rwose. Muri karitiye ntago ajya yambara ibintu birebire uriya mupolisi. Kandi Mbese reka nkubwire, uretse gato, iyo wavuze ubwigenge wumva iki? None se ubwigenge bivuze kwirirwa yisha abantu, yisha abantu, yisha abantu. Ntashaka azambara agakariso konyine, pfa kuba wanyuzwe. Reka nkwereke impaka dutahe tujye gupanga ibi bintu. Tupangiye mu rugo? Kuko ahantu bahadusanga. Kandi koko. Reka dutahe, ariko misiyo nitunanira bose azatwica. Iyi ni furari yanjye, aze nkwereke ukuntu baduca kwambara. Twakeye nawe ntarebe. Nta kibazo. Umva rero mudugudu, nta kuyobora kwawe iyo umuturage, nta kuyobora kwawe iyo umuturage yakugezeho ikibazo ni kugira ngo umurenganure ahubwo ukamurenganya. Njyewe ndabyanze. Ase muzehe, reka nkubaze, ntabwo nagufashije. Urafashije hehe? Muzehe, ntabwo Wamarira nagufashije. iki? Okay, sawa. Bariya abana ko banyegereza. Amagambo yose wagiye umbwira nayo navuze ndayafite. Abana banjye ndabazi, nta kindi baguha, baguha ruswa. Amagambo yose wambwiye nta ruswa, nta magambo. Baguha ruswa. No. Baguha ruswa. Umva, tuza nkubwire, amagambo yose wambwiye ndayafite. Ngaho uzagenda ureke atari ayo bafunga, byose narabirikodinze muri telefone. Nzigira kuri polisi, nzigira kuri Uzagenda. polisi, nibyanga no ku karere njyajyayo kuko Umaze kundambira, haguruka umvira. Ndagiye, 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 ariko Genda, genda.